ngo bamutwerere ngo haleluya n'ibyo zibiyaga ariko umuntu ubwiye jewe nako yani mu gisimenti ari kandi nimubwira ngo biroroshye nabihotere ifite y'ubwo ni ngaho nkazingahe kucyaya mu babikira hanyuma ugiye kubwira ukasubaza ukavibura iwe yakoreye hanini ukwezi kwaguke yagukoreye muri yose Dubai n'ibindi muma muri hoteli yo muma kurumva uwo muntu azabona Imana uza icyo asenga asenga seko asenga inyenyeri asenga amabuye Imana zivuga ngo haleluya Imana umwana aravuga ngo iyi niyo Mana ibindi byacu byose twabaga nta Daniel iyi niyo Mana bene data urwana intambara zo kugaragaza Imana ubwira umuntu Imana tibihagije hari ukuntu Imana igaragaza iwe akavuga ngo ibyo nari n'izindi ibyo nari si Imana dore Imana badaniye niyo Mana cyane kwigaragariza mu mbuto z'umwuka iyo bari n'umuntu ukamwerera imbuto azabona Imana nicyo barigeze kutubwira ngo urukundo rugaragarira ngo iyo ubana n'umuntu udakunditse uzi kubana n'umuntu udakunditse umuntu ukwanga umuntu utakwifuriza ibyiza ariko ukamuhata urukundo azaruha muri rwa rukundo niyo azavuga ati uyu muntu jaho umuntu wongere na gutya ntumbwire cyangwa nanjye nkamugendera abandi bazabajya nkamuzanira akantu ariko kumuhata urukundo rugaragarira iyo ubana n'umuntu udakunditse niho azabona urukundo rwawe noneho ukavuga uyu muntu muri kwa kuntu nyine yemera uburyo bubanye imbuto umwere wamubwira Imana azayumva kandi ukayishyira mu mutima Imana idufashe haleluya Imana gutangwa no kugira hari ababibona bakabyita umuco bakabyita ko ariko twebwe tumeze bakabyita ko ariko twemera bakabyita amakaragiteri bakabyita imihango iby'abasoboku nabo bafite iby'abaseku noneho bakavuga ngo ibiriya ni ibyabo ariko hari ahantu bigera iyi Mana tuvuga bikavuga k'uyu mwanya bavuze ngo iyi Mana niyo Mana aho muzabana bazobona Imana mu buzima bwawe haleluya bireze kwiririmba bireze kuvuga amazu bireze kuvuga amamodoka ariko hari ahantu bigera abantu bakabona Imana bakayizera bakayikunda bakayiramya hanyuma izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro binyuze muri bo Imana ibafashe agatwakira imishinga adusohokeye aduha imbaraga